Kutavuga sha, ko ndeba wumiwe ukagira ngo ni Mfite utuntu mba ndi guplanninga, bro. Aha, plan za serije ni nk'izi zaha za Kenya. Izawe se zo ni izihe mwa? Uzi uburyo nsigaye ntekereza? Utekereza iki se? Uri Abo- Elon Musk se? Nsigaye murusha ibitekerezo, kuko njye ntabwo nkiri kuri level yawe ku buryo natekereza nkawe, bro. Ese ye? Mbaza ngo mu bundi muri iyi minsi byifashe bite? Nakubajije ngo izo plan ugira ni Wowe muri iyi minsi urumva Eh. ndi ku cyana kirenze cyakoze n'ikofi. Kabwiye amezi bwanyu nibubura, kereka kirenze ku ikofi. Guki? Ubaye udafite nawe n'100, urabona uri ku ikofi. Sinzi ibintu uriho. Ako- Uzi aka gafesi? Uzi abana bakabyiganira? Ariko duhungu tw'iki gihe noneho uburyo twiratamo kwese. Se man. Yego, nanjye ndi umuhungu. Uri kubona uyu mucongo? Amucongo wande? Na Pamela wa The Ben. Eh. Aba ashaka kugwa hejuru. Jesus, Jesus. Noneho ugereranyije n'umusitari The Ben. Amaye nka. Ongera witake. Itonde. Ndakumva. Mbanze nkubwire, wumva gusa ni uko wenda njye buriya njye The Ben murenzeho. Umurenze. Buriya Uri rero umunyabigwi we yiyita Tiger, urumva? Kandi njye buriya ntabwo nakita Nawe Tiger, ushaka man. kuziyita Lion. Nta nubwo urwo rwego ngenda uriho rwo kwiyita inyamaswa. Uri ku ruhe rwego? Ngenda arenze, papa. Urenzeho nyine. Amaye Ibiki? nka. Ngo urarenze. Ese uri kubona icyangwe? Icyangwe nakibonye, si agapira kacuyutse se? None se kagura Weho, angahe? weho urumva? Eh. Iyi sengeri nyigurishije yagutunga imyaka 2. Yantunga imyaka 2. Kenshi uri kuyibona? Oya, wiseka wowe, hari ikintu Reka nkubwire, utaramenya. reka nkubwire. Uzambwire ngutere inkunga yo kugira ngo ubone icyo kwambara, kuko ndabona wewe unababaje, urakenera n'abantu UNICEF Urumva? yanagufasha. Kugira ngo yindi nyine ifasha wowe kugira ngo abanyeshuri. mbanze nkwereke kuko ibintu biri kuri yindi level, urumva? Ni iyihe level se biriho? Nyine njye ubu ngubu nyine ntabwo abana abo ari bo bose, urumva, n'ubu ngubu ushobora kujya kubona ukabona nyine ndaca ahantu nkabona nyine inyuma abana basigaye baterana amakofi bangwanye. Bakurwanira rwose, barwaniye Wowe mbobo. Amandazi. Barwaniye mbobo seri. Wowe sinzi ibintu urimo. Amaye nka. Ese uzemezwa n'iki? Mbega musore sana! Uri kuwubona umusaya muremure nk'uwa Juno, ukuboko rutambi. Rotambi. Abdomino. Bana mwebwe muba mwaranyweye ibizi byinshi. Utavuze ngo abdomino nk'iya nsabisi. Oya sha, nsabise ruriya rudaru wagira ngo runywa ibigage. Ibigage sha. Ibi nganyumvira nawe uracyavuga ibigage. Sikuvuze se? Ariko n'ubundi neza ibigage ubundi ntibyanywebwa. Oya, ubundi kugira ngo nkwemeze, urumva, kanze haceho nk'umwana mpite nkwemeze, sibyo? Nkwereka uburyo ngiye mpagarika umwana. Keni dore ngaha turebe. Nyine wenda urumva Ngajye. Bitewe Oya. n'ukuntu ugiye kukwemeza, urumva, ubundi ndakeka ko ubutaha uzajya ugura n'akantu kugira ngo nkwereke ukuntu Yewe, njye nakubwiye ngo n'ubundi ndagufasha nka UNICEF, kuko ndabona ubwawe kwifasha byaranakunaniye. Ningo. Kadacaho se ngo mubone. Amaye nka. Bwiyemeze. Kanze ariko reka nzuzure. Sinzi kubona do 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 do. Umva sister, vugana nanjye ariko meze bite se? Sha, meze neza. None se ngo byifashe bite se? Sha, byifashe neza. Ubu ngubu se? Ubu ngubu ngiye hariya hirya. Ni keza. Ni keza se? Ndi biswi? Wenda ntabwo uri biswi, ariko nyine uri mwiza. Ntabwo ubibona? Ni igihe cyo njya mvugana n'abantu bameze none ntabwo abantu basa nabi. Tureba se buri hirya. Iyi nabibonye, nabibonye. Oya, uriya. Hagarara, hagarara. Uriya, Yego wa urumva? musore we. Uriya buriya ntabwo azi ahantu vizi yigeze. Iyi igeze he? Ampaye. Buriya ahushije imari ikomeye cyane. Urakomeye sana. Ampaye nka. Uri umwana wa perezida. Arahombye. Uri bonso rwose. Buriya nanjye rero buriya nari muhaye amahirwe, ndavuga ati reka uyu mwana musupportinge, mukubite amahirwe avugane nanjye. Nese wamubwiraga ko ari mwiza, agusubije harya ngo iki? Aguse Oya, nyine. Ntabwo ari biswi mwana, biswi niyo tuzi yuko ari ibiryoheye, ariko Wewe buriya si ureba, buriya nakubonye wowe n'ubundi urapinga, ntabwo ujya wemera. Yego we. Mu kanya wajya kukabona icyamamare kirampamagaye. Icyama ikihe se? Iki ni Bruce the First se? Ni Riderman? Ninde? Ni Beat Killers? Njye ntabwo njya mvugana n'ibyo ngibyo by'abagabo. Abo bose ntabwo muvugana. Ampaye nka. Uvugana n'iguci. Ubu ngubu ubu tuvugana. Ampaye nka. Niba unarenze uzahamagare Shadiba. Uriya mwa. Mama, njye nsigaye nihamagarira n'aba Nigeria, reka. Noneho uhamagara Ayirasita. Njye nsigaye noneho urumva. Kugira ngo nkwemeze. Hari umusitari njya numva. Nari hano dusigaye duhuye. Nigezweho. Uriya se? Tayira. Uriya yaransariye. Yaragusariye. Wavuze nkwereke nimero ze. Nawe harya utunze nimero za harya ni atuye muri Afurika y'Epfo. Ese wavuze nkakwereka nambaye ubundi nkanamuhamagara? Ngaho se sha, ngamuhamagare twumve. Urabona amashyari y'abantu b'iki gihe se wazambuka. Kenny. Yo! Gute mwa? Kwamera sha, mba ndi kumwe n'imboga ndekaho imitwe. Sawa Serije. Hey, fresh fresh. Mba ndi kumwe na Kakeni kanze kunyumva. Mba se nkurabure mwa. Bari kuguhiga wowe rwose. Imbobo y'igihe. Bampiga. Bari kuguhiga nureba nawe urafungwa ahubwo. Nabivuga. Ngo nakoze iki se kandi? Mbasize inyuma iyi ngiyi, sinzi ahantu bari gushakishiriza ariko ni wowe bari guhiga. Ahubwo se mwana bari kumuhigira ibiki? Nakubwira ubwo amarorerwa yakoze arayazi, njye simbizi. Yari ari kwiyemera ngateretwa ngatereta nuza Tayira ngagatereta Erasta. Ibyo bintu tubivemo urumva. Iki? Mukeneyeho ubufasha. Noneho wenda ubu nakumva mukeneyeho ubufasha. Nkeneye ubufasha. Ubwo nibwo nyumvise urandenze njye ndi hasi yawe. Arakumva se ubwo muracyari kumwe wabona bahamusanze bakamujyana. Nyine wowe nakumvise mbwira. Ugiye kuba umpisha iwanyu. Muhishe. Mu gitanda munsi y'urutare. Aho wampisha hose. Nyine ni hahandi imbeba zirwa zirwana. Nariba aho uranshira hose. Noneho wenda uzandekure nyuma y'icyumweru. Umva itonde rero kondisiyo genderaho. Umuntu ukurimo uwitondere. Naribi. Imbeba zirimo urumva. Nyine zimaze iminsi ziza mu byumba byanjye nashyiramo utuntu zikatu nashyizemo ya miti nyine yica imbeba. Ubwo nizo kumva wumva umuntu uko wibyihanganiye kandi itonde ntabwo ndagusoreza. Ukenera kunya wanya mu mpari zawe, ukenera kunyara wanyara ku mubiri wawe, ibyo nibindeba. Cyangwa se ushaka ibijori nyine mu rugo ariko twaciye tugende ngiye cyumweru cyose nzakimara ntarajya kuri we. Wanyiyemeraga ubundi ni nabyo kwiyemera itonde ubundi ni umuhisha uzamiki uzanyitura iki kuko ubundi nibagufata ni ya myaka 25 kuko ingeso yawe irazwi. Ubundi urabizi urumva ikintu mfite ni agafone konyine. Agafone niko se uzanyitura nzahita nkaguha naribi. Yawe Mustari we nuza. Hari bimana ijya kunsimba ibi tuzabivugana. Mufashe mwana mufashe batamutwara. Urunagitabaye. Iki ngiki mvakira ntari mwani. Nje kuba ngiye kwitsimba. Ubwo rero tugende nyine ujye kumvisha. Reka njye gutsimba umusitari.